abaduteze amatwi mwiriwe umushinga duhuze wa Alerte International nafatanye bikorwa bawo aribo Ajiproto jijukirwa na ARCT Ruhuka ku nkunga ya USAID babateguriye ikinamico shirimpumu mugiye kumva muri aka kanya nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ubumwe n'ubwiyunge n'icyerekezo abanyarwanda bahisemo kugira ngo bagire ku mahoro n'amajyambere arambye bigashimangirwa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda nubwo kurwanya amacakubiri n'ivanguri rya ryo ryose no kwimakaza umwe n'ubwiyunge ari inshingano ya buri munyarwanda haracyagaragara inzitizi zitandukanye zikoma mu gukora gahunda y'umwe n'ubwiyunge mu rwego rwo gutanga umusanzu wawo mu umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda umuryango Alerte International ubinyujije mu mushinga duhuze ugamije kwimakaza umuco w'amahoro umwe n'ubwiyunge mu banyarwanda cyane cyane mu rubyiruko wabateguriye ikinamico shirimpumu muri ikinamico muri yumvira urugendo rw'umwe n'ubwiyunge rw'abatuye imisozi yabwira amahoro n'inyamitavu nuko bakomeza kugenda bakemura imbogamizi bahura nazo mu buzima bwabo bwa buri munsi duherukana mu gice cya 59 cy'ikinamico shirimpumu aho ikibazo cy'ibura rya marigarita cyari cyafashe indi ntera abakiriya bamudodeshejeho imyenda bamubuze ese byabyaraje kurangira gute reka mara iki mukurikira igice cya 60 cy'ikinamico shirimpumu Marigarita arabesha nimubona turi turana kwita kape ntabwo nibaza ukuntu ajya gushaka umugabo ikanzu yanjye akabari yatwara mu bitwikururwa uziko yabivugaga nkagira ngo ariganirira ahubwo amahoro ageza amahirwe pe ngo mukeba wamubishije iyi moto se yasimbi kangwara babona ngize amahirwe akanyihera rifute ariko sinsanze ari we ubwo gahunda yangiye kujya kureba Marigarita ntiyabipfuye Oya, ntabwo dushobora kujana na Simbi kangwa kureba Marigarita turamutse dusanze abana na wa musaza babyaranye gahungu intambara ya Rwanda. Ura muguru kosa nkazabadira. Reka mwegere ndebe. Yemaye nka rero, usukori we niwe da. Niko zawa? Karame. Amakuru y'imisira ko twaburanye. Raho Simbi ka? Reka nkwegere musuhuze. Wigeze nchakurambura? Ah, uko sega barabaye kibona umwe se. Nukuri rwose uzuko duherukana mu nama. Wowe n'uwo mahoro ntabwo muheruka kunsura ko kabari ngo tuganire. Mayese kwabonye umugore wawe Marigarita agarutse mu rugo katwicaho. Nyamara ushatse waje dufata neza. Marigarita ntabwo muzahorana igihe cyose. Uzamenya agaciro kacu natwe tutakikwiteza. Ariko zavade nawe urasata rwose. Niko ye. Urimo kwerekeza hese ngo tujyane ngo heri futi tugende tuganira. Ubu nambwira makuru dore ko naguheruka. Ko mbona tutajya mu cyerekezo kimwe se ubwo sinaba nkuvangira. Simugore wawe Marigarita umusize he ko mvuye ku kazi ahadodera nkamubura. Dore na telefone ye ntabwo irimo gucamo. Marigarita se? Marigarita nyine. None se harundi nkubajije? Nge nta kindi nshaka rwose ndashaka ikanzu yanjye. Ejo mfite ubukwe ngomba gutaha kandi niyo nzambara. Niko seza wa urabigira ute? Ku Marigarita tari ino. Erega rebe no babagiye kurwaza. Ariko mana we rubanda muzi gukomeza umutsi koko ni impamo ya Mungu ranyemeje niko simbika ubwo rero bano zakomeza kumwamwanya ukageza ryari ubushize Marigarita arahukanye na utumugore wanje yagiye kurwaza nyina none na nubu utumugore wanje yagiye kurwaza bene wabo ese kwasobuka bahora barwahera bahora n'uburwayi budashira ariko seze wa ubundi waje nka gwarifuti niko ye akugeza aho giye tukagenda tunaganira erega hano mu nzira ariko ntago nuko abantu n'umukumva ibyo tuvuga reka nze tujane wende urangurirana ka fanta dore nifitiye n'icaka turagenda tuganira Nikoye none se kukusanza aho Marigarita akorera adahari Vakane si wamaze kumbwira ko yagiye kurwaza bene wabora none tusanza adahari ubwo se urumva nari kumukura Ese ubundi nkubaza simbika kuko Marigarita yagiye kurwaza umuntu cyangwa urambeshe Ee nibyo da yagiye kurwaza umuntu Nikoye ariko se uko numva usa nkufite andi makuru za wa Aya he makuru si amakuru naba mfite ku mugore w'umugabo umugabo watayafite yaba arayahe koko simbika umva rero nkubwire ntitaye kukubumpaye rifuti nge ndashaka ikanzu yanjye ugende wakumugore wawe agafunguzo uzumpa ikanzu yanjye cyangwa se ungurira indi ubundi wowe nzagukura hiki igihe wabereye genda ungurira inshasha jo nitahirwa ah wa muntu wese rega ntabwo babyoroshyeza wa ko hari ikintu nashaka kukubwira kandi nkabagira ngo uzakigira ibanga
uzumva uzabishobora ego mana ubwo sinabuzwa n'iki kuri biga ubu si reka nkubwire simbika ko wateye indu w'amahoro sinabigize ibanga ejo bundi turi mu nama abantu bose ntibambashije wateye indu w'amahoro nkabatsembera nkababwira ko ntamuzi ahubwo muzangurira nimwanga nzabavamo mbivuge byose kandi ziko mbizi ariko seza wa uzukubivuga nkagira ngo rutabya cyangwa ubugira ngo wumva kamvamo ntebya sintebye bikisimbika yaregura ukunda rwawe ni wa mahoro rurigaragaza nta utwika inzu ngahisha umwotsi ariko arubanda muze kunterura ubugaye kandi ubwa makuru wasangara wo yabwiye Margarita ariko nyagasani inaha mwese mwangize radio runwa ahubwo nimukomeza kundakaza ndabivugira rimwe ndabivugira no muri iriya nama y'umudugudira abasacene Ari kuziko tutivumbuye twazavamo amafundi b'umwuga mana. Kabisa nange nabibonye. Ariko fisi wagira ngo akakazi yigeze gakoraho wana. Babajama mwere gakera nigeze gukora akazi iki kiyedi. Aho nawe uratubeshye fi. Nta mayede wubaka araheriza gusa. Ega munde ubungende akazi. Kubera ko abayedi babahembaga make. Nageze aho mfata gahunda yo kuyegera igifundo. Uziko amafaranga bampaga mu kiyede bayakubye gatatu mu gifundo. Kasa nutangira kubaka ntabwo uzakenera umufunda aho buzajya wisakarira. Urya rero nasimbika ngo yarantunguye ngiye kubona mbona arimo gusakara amazu. Nibaza igihe yigiye igifundi birancanga neza neza. Attention papa gatesara kaje. Igihe yarafunze nibwo yize igifundi. Urya rero ngo muri gereza bagororwa bahigira imyuga itandukanye. Eh burya se? Aha ntabwo wayoberwa amakuru yo kwasaba ukwenda kuzimwa. Ariko se gatesi muranze muramunkingiye ma. Rega bigaragarira buri wese iyo muri kumwe mama murebana kana ko mujisho ahubwo twibajije ukuntu singaye bika inyundo iraducanga mwa aha cyangwa wari wagiye kwitira yo mwa ariko namwe muransetsa kabisa ese burangira nagatese dukoze ubukwe mwa butara eh twebwe amakoti twayakoraho tukifunga bukwasi si nkibyo byose ahubwo se abantu babonaho bicara mwa abaturage bibwira amahoro n'inyamutavu bose babutaha Ibyo ndoravuze nibyo muhi ahubwo ndimo gutekereza uko icyo kirori cyaba kimeze simbishikire kabisa uziko mwaba mubaye impfura za karabu duhuze dushingi namwe rwose mugira urwenye aho ni kiraro kigiye kuzura mu minsi mike nkoko ziraba zigezemo da ntabwo ari kera pe icyumweru gitaha nibwo tuzazimuzanira nukuri muzaba mukoze pe nabonye mama n'abandi babyeyi nabo baragiye mu itsinda ryo korora kabenzi nakwingurube atwe tuzajya tukarya dadoye no yakurishira ku rugo mwa mwabonye ukuntu ibintu bisigaye ari byiza uzi ko ababyeyi bacaho bamariye kuza muri karabu duhuze ejo bundi nabo bakoze karabu yabo yitwa urumuri urumuri umva abantu bahise bayiyoboka yakwiyeho none ha ubwo mu minsi mika abantu batwitegeka bise gusa Nabonye hari itsinda ryiyemeje gukora ubuhinzi bw'imboga n'imbuto. Urumva? Ubwo nabo rero gahunda yabo ni ukurwanya imirire mibi muri aka gace kacu. Ryari ndugurisha ifumbire. Oya nirindi tsinda. Ariko se bari abahungu kirakeraraho uyu munsi barakirangiza ra. Reka ndungurukire mu idirishya ndebe. Yampaye inka data. Uzi ko kigiye kuzura. Ubwo reka mbashakira amafunguro nibasoza baze kubona icyo barya. None amasaha agiye kugera kujya ngo ntakererwe inama y'itsinda. Awi, karingani. Karam. Izi nkoko zawe kuzigaburira ngenye n'isigaye bimvuna pe. Mu gitondo mbere yo kugira ahantu ujya, ujye ubanze umfashe kuzigaburira. Kuko ndumva imbaraga zisigaye zimbana nkeye. Ese ubundi karingani, watangiye gutekereza uburyo uzasimbuza izi nkoko zawe zimaze gusaza? Eh? Uzahindura umushinga. Njya mbitekereza mama, gusa numva nshaka nyine kugira undi mushinga utari ukorora wakunganira uyu nguyu. Eh? Ukansiga genyine muri urugo karingane? Kandi ubona imbaraga zitangiye kumbana nke? Mama, nanjye nicyo kibazo mfite. Ewe. Ubundi se washaka gukora uwe mushinga karingane? Mama, maze iminsi mbitekerezaho cyane. Urabona abandi bana tubana muri karabu duhuze, abenshi bafite imishinga yindi yunganira ubworozi bw'inkoko. Reba nka fisi na mama we bafite boutique. Kandi numvise ko bafite na gahunda yo gufungura restaurant. Yo karingani, Imana ishimwe n'ukuri. Uriya mubyeyi nyina w'ofisi yajyaga ntera gahinda. Wasanga gahora yigunze, nta muntu n'umwe bashobora kuganira. Ndetse nta n'igikorwa na kimwe kimuhuza n'abandi yitabiraga. Nkurikije amateka y'ibyamubayeho muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Mama, rija ryari ihungabana. Gusa aho dutangiriye gahunda y'ibiganiro by'isanamitima. Usigaye ubona komeye rwose. Iyo ni intambwe nziza y'igipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge tumaze kugeraho karingane.
Ngaho komereza aho rero umbwire ibyo umushinga wawe numve. Ngo teza amatwi. Nyine nagize igitekerezo, urabona ko papa ari hafi gutahuka ava mu mashyamba. Buriya rero hari amafaranga make yane naragiye nizigama. None se mama, buri wazagura inka yazaza agasanga tuyoroye ntiyazabona ko natwe hari icyo twakoze. Uwo niwo mushinga wavugaga se karingane, gusa amafaranga yo kugura inka yo ndayafite, amwe ava muri za nzoga z'urwagwa dusengereza. Ariko aramutse abaye make twakongeraho nandi. Inka irakenewe mama, cyane cyane ko natwe tuba dukeneye ifumbire. Nabonye inkoko isigaye iba nkeya pe, niba ari uko tuyigurishaho sinzi. Gusa ariko kandi umushinga nyine nashaka kukubwira, nifuza gukora ibagiro ry'amatungo. Uzabivamo se karingane? None se uzi kubaga? Gasako birora. Umuntu ashaka umukozi mama, naritegereje nsanga kubona amatungo bitagoye. Reba nk'ubu ngubu mu minsi iri imbere tuzaba dufite abanyamuryango ba karabu rumuri bagurisha ingurube n'inkwavu. Inkoko zisanzwe zihari. Karingani, uwo mushinga waba ari mwiza. Wa mugani sinjya mbona abanyakigali birirwa mu masoko bashaka inyama ndetse n'amatungo yo kubaga. Nangira icyo gitekerezo nari nagize mama. Hari abakiriya bajya bava za Kigali baje gushaka inyama inahangaha, bajya bampa komande bagasanga namaze kubaga. Nikoza wa hajya n'ubwa mbere ngo yari ifite kuri moto. Genda gahuruta utantura hasi da. Ubundi se waje kunyikoza. Kwabagore bawe ari bo birirwa bayisimbura naho. Yatari Janete utwayeho abari Marigarita. Yaba atari we akabaru wa mahoro wa kuzonze. Nanje suranyitezaga. Ariko bura ntagara wanteranyije n'umugore wanje. Ibyo uvuga ko numva bisa nk'ibyo Marigarita ajya mbwira. Reka danda rengana. Ubu sinaguteranya n'umugore wawe ngo nze musimbure mu rugo rwe simbika. Ahubwo mwibwirira iryo banga washakaga kumbitsa. Nukuri nzaribika nzaribika kugeza gupfa. Erega ubu ndeba Marigarita namubuze pe. Sinzi aho yagiye. Ariko uramenye nkubwiye ntuzagire ubibwira. Ayiwe ngo Marigarita yaragusize simbika. Nukuri ntawe nabibwira. Gusa ndumva unteye impuhwe. Ubu si imbeho uri kuyikizwa n'iki? Baranikiza wa. Imbeho yo no kurara njyenyine ndayimenyeye. Ntabarubara. Zawadi arashyize amenye by'imbeho ko Marigarita yataye umugabo. Ese bazabigira ibanga nk'uko Simikango yabimusabye? Ntimuzacikwe n'igice cya 61 cy'Ikinamico Shirimpumu. Hari icyakunyuze, ufite ikibazo, inama watanga cyangwa igitekerezo, watwandikira ubutumwa bugufi kuri nimero ikurikira: 0785 292 501, cyangwa se ukohereza ubutumwa bugufi kuri imeri ikurikira: shirimpumu2020@yahoo.com. Mushobora kandi no kudusura ku rubuga rwacu rwa YouTube ari rwo Ikinamico Shirimpumu, ukaba wabasha kumva ikinamico zose zatambutse. Ikinamico Shirimpumu itambuka kuri Radio Rwanda buri wa kane saa 12:45 mbere y'amakuru y'Ikinyarwanda.